Ngo abwira abadayimoni ngo nibamuve, bave hehe? Bave mu muntu. Ngo bahise bajya hera. Mwibutsa ko niba utarakora subscribe, nyamuneka kora subscribe, filime zacu ndetse n'ibiganiro byacu bikugeraho buri munsi. Yes, ongeye kubasuhuza aho ukurikiye Geno Media TV. Uyu ni umwanya rero udasanzwe kuko tugiye kuba turi kumwe n'umuntu udasanzwe ukora ibidasanzwe. Muri kumubona kuri abari kureba amashusho, nizeye ko muri kumubona. Ni umuntu mubonye bwa mbere kuri iyi televiziyo yacu. Twatangira tumubaza uwo ari we, akatwibwira ndetse n'ibintu bidasanzwe akora. Yes, watangiye utwibwira. Murakoze, nitwa Manirakiza. Hari Imana irakiza. Manirakiza Rora. Rongera akajwi boss wacu. Nitwa Rora Manirakiza. Harora Imana irakiza. Rora Manirakiza Rora. Rora Imana irakiza. Rora Imana irakiza rero, hano tugusanze uri kumwe n'abana benshi. Ese waba uri umwarimu, waba ukora iki hamwe n'aba bana? Mu buzima busanzwe njye nikundira abana. Hanyuma rero naje gutura muri ino karitsiye, ugasanga abana benshi baba birirwa baserera. Baba ndavuga ati wafata icyemezo cyo kubegeranya, umuntu akajya abigisha, kuko ejo bakagira umuco mwiza, ejo bakazaba abana beza babereye igihugu cyacu, ndetse bakaba n'abakristo. Rero ni muri ubwo buryo naje kugira ngo bose mbegeranyirize hamwe, twigiremo ijambo ry'Imana, ndetse ejo tuzabemo Abanyarwanda babereye. Bifata neza, nkahuza ibiganza, nkahumiriza, ubundi ngasenga. Icyo wari umwumburiye ni iki? Hanyuma hari undi wari umwumbuye? Hari undi wari umwumbuye? Wowe wari umwumbuye? Mwambaye neza. No ku cyumweru nibwo tuzatwambaye? Cyangwa tuzatwarushijeho? Cyumweru tuzagomba kugira gute? Tuzarushaho, sibyo? Cyumweru tuzarushaho, kuko tuzaba turi abasirimu tugiye kuri za gahunda zacu. Sibyo? Sibyo? Aha tugiye Satani we! Satani we! Satani! Abantu bakimushyigikiye muri ino karitsiye? Barahari? Satani we! Satani we! Satani! Satani! Satani we! Mwara twongere? Mwaragurika! Satani abashaka ko dupfa. Sibyo? Satani abashaka ikira? Satani abashaka ko dupfa. Yego? Ubwo rero twabyutse Satani ararakara. Iyo tweguye umutwe Satani agira gute? Ararakara. Iyo akaguru kacu karimo akaguru muri kukabona, gira gutya turebe ko kari gukorara. Akaboko se ubu wamukubita ikofe? Satani wamukubita ikofe? Yego. Ariko ntuyikubite mugenzi wawe, ntuyikubite mahoro muri ntuyimukubite, sibyo? Satani we! Satani nagire gute? Satani afite abana benshi kwa muganga. Yatumye hari abana benshi Satani yatumye bajya hehe? Barahari benshi, si bahari? Ariko tuzashaka n'umunsi tujye kubasura, banza muba mutabizi. Murabizi? Cyane rwose. Tuzajya gusura abana mu bitaro. Sibyo? Sibyo? Tuzashaka umwanya twamaze gusirimuka neza, dufite akantu hano, murakazi? Isabune, kawumo, hanyuma dushyire wa murwayi uri hehe? Wa mwana tungana uri kwa muganga. Tuzabitekereza, ntabwo ari ibya none, ariko nabyo birakenewe. Cyangwa ntabwo mubishaka? Turabishaka. Yego. Wari warwara? Wari wabona umuntu waje kugusura? Waramubonye? Wumvise bimeze bite? Urarwaye, uri mugenda, uri no mu rugo n'ahandi. Ese kugeza ubu ngubu ubona intego yawe uri kuyigeraho kangahe ku ijana? Kuri 60%. Ntabwo ndagera ku kigero gishimishije cyane, ariko kuri 60% ndumva bihagaze neza, biriho bigenda bihagarara neza, nubwo bitaragera aho ku rwego nifuzaho, ariko ntamya nashidikanya ko nzageza. Aha ngaha rero dusanzwe kumwe n'abana benshi cyane, harimo abatoya b'imyaka mike cyane, bafite imyaka nk'ibiri kuzamura. Ese umwana muto ufitemo hano afite imyaka ingahe? Umukuru afite yaba afite imyaka ingahe? Yego. Dufite abana benshi b'ingeri zose nk'uko mubibwiye mwabibonye. Dufitemo abana guhera ku mwaka umwe, aho turabafite kuko hari abaza baba bari mu mugongo, ariko n'ababasha kwigenza 3, 4, 5 kugeza kuri 14. Ese bano bana baba barabashije kuvugana n'ababyeyi babo ku buryo baba bazi aho abana babo baherereye? Ntabwo turabasha kuvugana n'ababyeyi babo, ariko turimo turategura ko hazaho umunsi udasanzwe kugira ngo dutumire abo babyeyi babo baze, ndetse tugeze no mu gihe twazaba dufite n'inzego zimwe za leta zikaza kudufasha, ziramutse zibishimye zadufasha gufungura uyu mugoroba w'abana ku mugaragaro. Nezerewe cyane, mfite umugeri mwiza, arandagira neza, arankunda ndabizi, n'ijwi rye ndaryitaba, anyanyahura neza, ntanyicana mu bita, kandi angenza buhoro, anyanyagira neza, niyo nagize inyota, ashora amazi meza, singitinya noneho, ni mu nama za Yesu, igihe nikigera, azanyura mu rugo, nzagira umunezero, nta bukene kwa Yesu. Nimugire icyaha mukora, nimutonganishwe n'uburakari, Bana nk'uko muri aba Yesu Kristo, nuko ingeso zanyu ziba ingeso ze. Yavuga iteka iby'ukuri byose, nta n'isoni Yesu yigeze akora, nta n'umwe yigeze agirira nabi, kuko Yesu iteka yanga ibyaha. Hari ufite ubwenge bwo kurusha nabi, umwanzi Satani uhora hafi, abasezeranye kwimura Satani, no kureka ibyaha bikumvira. Yesu azabafasha kumurwanya cyane, kuko we wenyine yamunesheje. Ese niki kidasanzwe cyagukoreye kuvuga ngo reka mfate umwanya wanjye nagakoresha ibindi bintu byose ngende negera abana mbafate mbakusanye, wowe ufitemo izihe nyungu muri rusange? Iki cyatumye ureka kandi kazi ukaza gufata abana, niyo yaba ari isaha imwe ariko ibibara? Nigeze kubibabwira ko njye nkunda abana cyane, uretse na hano naho nsengera mu yandi mu itorero ryacu Anglikani, ndi umwarimu w'abana kuri urwo rusengero rwa Sunday School. Ubwo rero kuba naje aha ngaha no kubahura nabo n'abano bana, nta zindi nyungu nkurikiyemo. Inyungu ufite numva nifuza cyangwa nshaka ni uko nazabona abana barahindutse. Dufite intero ivuga ngo duhinduke bimenyekane. Turashaka abana bahindutse, bumvira ababyeyi babo, bubaha ababyeyi babo, ejo bakazabavamo abanyeshuri beza, bakiga bakarangiza, bakazavamo abayobozi beza. Ese kugira ngo ubone bano bana byarakoroheye, wagiye ujya ku rugo ku rundi cyangwa se wagiye ubakura he hatandukanye? Ntabwo biba byoroshye. Nayo naraje hano nabatumyeho, nabwiye bakeya batumaho, baragenda babwirana. Umunsi twasezeranye turaza duhurira hano, aho tuhahuriye rero baragenda bumva ibyo twize ni byiza cyane, baragenda babwira abandi, niyo mpamvu mwabonye bangana bati. Igitekerezo wagize ni cyiza kuko gituma n'abana bataba inzererezi, ariko se n'iki wumva ukeneye kugira ngo urusheho gukora aka kantu watangiye, mbese kameze nka club nyine, ni iki wumva ukeneye kugira ngo urusheho gufata n'abandi bana bari hirya no hino ku muhanda, bano bita abamarine, ubakusanye ubazane hano? Ikintu dukeneye cyane ni aho gukorera. Aho gukorera haracyari ikibazo, ntabwo turabona neza ahantu twakorera. Iyo hano imvura ije irahadusanga, izuba ryaza rikahadusanga. Ubwo rero icyo ni ikintu cya mbere turimo tubura kugira ngo uyu mugoroba w'abana bacu ugende neza. Ikindi cya kabiri twifuza ni abana bataraza ari benshi. Tusaba ababyeyi bafite abandi bana mu ngo zabo kugira ngo nabo babatwoherereze, tubahurize hamwe, tubigishe indangagaciro za gikristo kandi n'indangagaciro za ndi umunyarwanda. Abakurikiye Geno Media TV rero cyangwa bari kureba iyi video yawe, gira icyo ubasaba ukurikije gahunda ufite kuri aba bana ndetse n'ejo hazaza ushaka kubona abana bagira. Icyo nabasaba cyane ni inkunga yo kudusengera kugira ngo aba bana bakure bazi donc uyu murimo mbanje cyangwa se ibi mba naje gukora, ne kujya nza bimeze nkaho nje gukora ibintu by'imfabusa, ahubwo nkazajya ndera abana bakura, bagakora ku mubiri, bagakora ku mutima ndetse no mu bwenge bagakora. Inkunga nabasaba rero ya mbere iruta izindi zose ni ukubasengera kandi bakagira ubwenge. Ndagushimiye twabanye muri iki kiganiro, nibutsa ko nimba utarakora subscribe, kora subscribe, kora share kugira ngo tubane buri munsi mu biganiro byacu bya Geno Media TV. Tuzasubire ubutaha. Asalamu shalom.